niba uri umworozi ukaba udafite amakuru nk'aya ngaya, aya yose, aya murimo mubona muri kino gitabo, aya yose aya ni amwe mu makuru y'ingenzi ukwiye kumenya kugira ngo ubworozi bwawe buzabashe kugera ku ntego wifuza. Ikindi kandi, yewe uri umworozi ukaba utazi imiti wakoresha uvura amatungo yawe, imiti ya gakondo cyangwa se imiti y'ibimera, icyo ngusaba ni kimwe, ni ukwicara ahangaha ukumva ibyo ubwira. Iyi video rero ngoza kuri uno munsi ngaba nyikoze nsubiza abakurikira video dushyira kuri no channel ndetse n'ibiganiro dutanga kuri WhatsApp, bifuje ko twazabakorera video irimo amahugurwa ku bantu bashaka gukora demarrage. Reka banze mbasobanurire gatoya ase demarrage ni iki. Demarrage ni iminsi 30 inkoko imara imaze kuvuka. Nyuma yo kuvuka iminsi 30, ngo ni kuvuga ku munsi wa mbere inkoko ivutse kugeza ukwezi gushize. Ese muri kino gihe cya demarrage dukora iki? Ibi ngibi nibyo tugiye gusubiza abo bantu. Ino video ikaba irimo amahugurwa areba abo bantu bose bifuza kumenya uko bazitwara muri kuno kwezi kwa demarrage. Iyi video mwayikorewe hamwe ku bufatanye bwanjye nka Fabien ndetse na mugenzi wanjye Modeste Engineer, musanzwe muzi kuri WhatsApp nk'umuticha ujye uduhereza amasomo WhatsApp. Tugaye ikaze rero muri kino kiganiro, amahugurwa yuko bakora demarrage. Kanongere ngo ikaze wowe wakoze subscribe, wakanze kukazogera ku isoko y'ubworozi no kuri MIF Farm. Uyu munsi ndagira ngo tugaruke ikiganiro abantu benshi bamaze iminsi badusaba, ikiganiro kivuga ije gukorera demarrage ku buryo iyo ikivuka imaze kumuka uhita uyijyana ugatangira gukora demarrage, ku buryo yose iyishizemo mu mashini akenshi ni nabwo duhita dutangira vaccination cyangwa se kuyikingira. Uba ufite urukingo rwawe rwa Malex, ndetse akenshi tunazikingira Newcastle. Izo zombi ni viral disease zica ku rwego rwo hejuru inkoko. Nka Newcastle iyo yageze mu nkoko zawe ibishobora kwica hafi 100% by'inkoko zawe mu gihe utakingiye. Prevention is better than cure. Kwirinda biruta kuvura cyangwa se biruta kwivuza. Mu nkoko rero ho iyo utabikoze uhita uhura n'ingaruka direct, biduhura n'ingaruka. Ntabwo bisaba ngo ujye gutegereza ngo zizaza nyuma, oya, bihita bikugiraho ingaruka ako kanya. Inkoko zawe mu gihe utazikingiye Malex zitangira kurwara paralize, byibuze mu byumweru 12 bya mbere inkoko zawe inyinshi zipfa kubera kurwara Malex, zigenda ubona zirwaye paralize, zicika intege, ubona nta mbaraga zifite, amaguru yazo adakomeye, ibintu nk'ibyo. Mbese ku kijyanye na Newcastle cyo kubona ukabona inkoko zawe ntizikura nyine, ziba zikonje, ubona ibintu nk'ibyo, ukabona nyine ni ikibazo. Niyo mpamvu iyo akenshi zikivuka ubundi turazikingira. Ikindi navuga ni ku kijyanye na brooding. Ahantu ho gukorerwa brooding haba hagomba kuba ari ahantu hateguye neza nk'uko n'ubundi n'umwana iyo avutse umushyira ahantu heza, n'inkoko nazo nuko zikenera ahantu heza hateguye. Kandi byibuze niba uzakoresha amakara, bigusaba ko aho hantu iminsi 2 mbere y'uko ushyiramo inkoko zawe, bigusaba ko ubanza ugashyiramo ubushyuhe, hakabanza hakajya muri mood yo kwakira
ya mishwi, akajya muri mudu yo kwakira imishwi, ku buryo ujya gushyiramo imishwi nta kindi kibazo na kimwe kiri aho hantu. Nta kindi kibazo kiri aho hantu, hashyushye, ku buryo zo zigeramo zihita ziyadabuta cyane ko ziba zinakeneye ubwo bushyuhe buri kuri urwo rugero, bikazorohera guhita ziyadabuta, ukaba washyiramo wenda ayo ma vitamins mu mazi ziri bunywe, cyangwa se no mu hari n'abakoresha agasukari. Impamvu yo gukoresha isukari nta n'iyindi, ni ukugira ngo nk'izakoze taransiporo ndende ziva aho kuri hacari cyangwa se ku ituragiro bazikuzanira ku kiraro cyawe, ziba zananiwe, ziba zakoze urugendo runini. So uba ushobora gukoresha uburyo bwinshi rero, ushobora kuba waziha vitamini, aho nazo abenshi bakoresha, ariko nkanjye prefera gukoresha isukari. Agasukari uragafata ugashyushya amazi, isukari ukayishyiramo. Ubwo ababishaka nzagenda mbabwira uko umuntu abigenza, ku buryo agasukari rwose zirakanywa zigahita zibaduka, noneho nyuma y'isaha zimaze kujya muri mudu neza, zamaze kwakira ubushyuhe buri aho hantu, igihita gikurikiraho ni uguhita noneho utangira kwintroducingamo ikintu kijyanye na feeds cyangwa se ibiryo. Dutangira gushyiramo ibiryo byazo kugira ngo zitangire zidondangeho, ziryeho gake gake, kuko ibikiri imishwi. Ikindi kintu cy'ingenzi ugomba kumenya ni uko ahantu imishwi igomba kuba iri, niba warateganyije ko wenda uzashyiramo wood shavings cyangwa se ibarizo rino ryo ku mbaho, rituruka ku mbaho, uba ugomba kumenya ko ibarizo uba ugomba kubanza kuritwikira iminsi byibuze nk'itatu cyangwa ine. Kuritwikira gute? Ni ukuvuga ngo uba ushobora gushaka ibipapuro cyangwa se ibikarito cyangwa se amashashi. Hari amashashi yabugenewe aba ari ku isoko, uragenda ukayigura, ukayirambura hejuru ya rya sasiro washyizeho. Impamvu ibyihishe inyuma ni uko iyo nk'urugero iri barizo riba ririmo udusawudasiti cyangwa se ibi bintu by'inkumbi iyo mu ibarizo tuba ari duto cyane. Imishwi rero y'umunsi umwe kuzamura kugeza ku munsi wa 4 cyangwa wa 3 ntabwo iba iramenya gutandukanya ibiryo na ririya barizo, kuko biba bijya gusa rwose, biba bijya gusa. Niyo mpamvu akenshi iyo uzishyizemo iryo barizo ritakavarinze, usanga ziri kurya kuri rya barizo. Iyo ziririyeho rero niho ujya kubona ukabona inkoko ntabwo ziri gukura uko bikwiye, kuko iriya sawudasiti ntabwo ari ibiryo, ibigira n'ingaruka ku mikurire yazo iyo zikiri ntoya cyane. Niyo mpamvu ibyiza urabanza ukarikavaringa iminsi 3 cyangwa 4, zikabanza zikamenyera ibyo kurya, kuko iyo zamaze kumenyera ibyo kurya ntabwo zarya turiya tuntu tw'ibarizo. Noneho nko ku munsi wa 5 ugakuraho bya bikarito washyizeho, ukabishyira, ukagenda ukabijugunya. Niba ari nk'amashashu ushobora ukayamesa ukayanika, then ukazayakoresha wenda ikindi gihe, ariko wabanje no kuyatera imiti kugira ngo wirinde ko hari indwara wenda yazandura ku yindi banshi uzazana nyuma. Noneho warangiza ugahita noneho uzireka zikajya ziba ziri kuri iryo barizo. Noneho ikindi kintu ku kijyanye n'imishwi, ubundi biba byiza iyo utangiye gukoresha icyo twita herbal remedies cyangwa se natural treatment, cyangwa se ya miti twita ko iri naturel, imiti ya kinyarwanda. Imiti ya kinyarwanda irakora cyane. Icya mbere, yongera ubudahangarwa bw'umubiri w'inkoko.
umubiri w'inkoko, dendo, ikintu cyose waba woroye kijyanye n'ibi bintu by'ibiguruka, imiti gakondo ukuntu itunganywa, utangira rero kuyikoresha, ikaba ishobora gusimbura imiti myinshi ndetse ikongera ubudahangarwa bw'umubiri ku buryo inkoko zawe udashobora kubona zatatswe n'ikintu cyitwa cough and flu. Ibyo ni ibicurane mba nkubwira. Ibicurane ni imwe mu ndwara zataka inkoko ku rwego rwo hejuru cyane, imwe mu ndwara yataka inkoko, ndetse hari n'ababa bafite inkoko kuva bazizana batari bazumva na rimwe zidasepfura cyangwa se zidashaka kuzana ibintu byo gupfuna. Rero hari imiti iri natireri rwose, iri natireri itagurwa, ibintu biba byibereye ku rugo iwawe, ibintu biri ku muhanda ahantu unyura, nibyo utangira gukoresha rero, utangira kubimenyereza inkoko zawe, ku buryo ku munsi zijya kugera mu gihe cy'ukwezi cyangwa se amezi abiri 10% cyangwa se 15, 20% by'ibyo zirya ari bya bintu by'ibimera tugenda dukura mu mirima, mu mashyamba, aho hantu. Kuko ubu ngubu ikintu nakubwira, ikintu cyitwa ibiryo by'amatungo birahenze. Noneho ikindi wanamenya, inganda zikora ibiryo by'amatungo ziri kubipirata ku rwego rwo hejuru, ziri kubipirata ku buryo ujya ugasanga niba ibiryo, wenda nkanjye amahirwe mfite ni uko ibi bintu mba narabyize, mba nzi no kwikorera ibiryo by'inkoko by'amatungo, nkaba nzi ngo inkoko zanjye umushwi wavutse uyu munsi kugeza byibuze iminsi 28 ishize ibigomba kurya ibiryo birimo poroteyine 22 kugeza kuri 24%. Ibyo ngiye kubera ko njyewe nzi kubyikorera ibiryo byazo, ibyo ngiye ndabyikorera nta kibazo, kubera ko ibintu bivamo poroteyine birahenda ku isoko, ugasanga inganda ziri kubisimbuza ibindi bintu. Mwe na rimwe ugasanga uguze ibiryo wizeye ngo harimo poroteyine zihagije, ariko ukabona inkoko zawe ntizikura, ukibaza uti wayi ibintu bitagenda neza uko nabishakaga. Kumbe niyo mpamvu bitera ibiryo byawe nta kintu kirimo. Imishwi iba ikeneye poroteyine nk'uko nabivuze kugira ngo yubake masozi n'ubwo budahangarwa, ndetse nakure bigenwe muri icyo gihe cya mbere. Umushwi wakuze nabi mu kwezi kwa mbere, nshuti yanjye, ntabwo ushobora kuguha umusaruro. Niho hahandi umushwi ushobora kugenda ukamara amezi 8 utari watera igi na rimwe, amezi 8, mu gihe izindi amezi 5, 6 ziba ziri gutera zimeze neza cyane. Iyawe ukabona imaze amezi 8 yanatera igatera igi rimwe mu cyumweru. Nta kindi kiba cyarabiteye, ni uko kubaho nabi mu minsi ya mbere. Nk'uko bari bavuga ngo umwana iyo yabayeho nabi mu minsi 1000 ya mbere biba ari ibibazo bikomeye cyane, agwingira mu bwenge no mu gihagararo. Ku nkoko ho biba ari ibindi bindi, niyo mpamvu ako ni akantu mba nkwibiye kugira ngo ujye ugatekerezaho, urebe ngese ibiryo byanjye ngabura, niba nambigura ari uruganda rubicuruza, ese byujuje koko birimo izo poroteyine nkeneye mu nkoko? Niba ari inkoko zitera layer feed cyangwa se ibiryo by'inkoko zitera, ese niba bigomba kuba birimo calcium, kuko calcium niyo biriya bishishwa by'amagi biba bikozemo. Hari n'inkoko rwose uzarebe nk'abantu bajya babaga inkoko, hari igihe ubaga inkoko itateraga ariko bayibaga ukabona harimo amagi menshi, ukabona harimo amagi menshi muri production system yayo, ariko ukabona ntiyateraga. Ukibaza ati iyi nkoko koko kuki nyibaze? Ariko ntiyateraga, yari iremereye, ariko yari imaze nk'amezi 2 idatera. Nta yindi mpamvu rero idatera.
ibibura ikintu bitwita kalisiyumu. Nshuti yanjye, kalisiyumu niyo biriya bishishwa by'amagi biba bikozemo. Biriya bishishwa by'amagi biba ari kalisiyumu. Iyo rero ibintu inkoko yawe irya nta kalisiyumu ibamo, already ntabwo izabona uko itera amagi, kuko igifasha gukora ayo magi aricyo kalisiyumu nta kiba yabonye. None se urumva niba itabonye iyo kalisiyumu, ayo magi izayatera iyakuyeho mwana wa mama? Niyo mpamvu ugomba kumekinga shuwa neza ko ibiryo ugabura, niba wanabibuze ahantu uba wizeye ngo ni ibiryo koko biva ku ruganda rwizewe, cyangwa se ukanavuga uti ese why not noneho ngewe ntakiga gukora ibiryo byanjye by'inkoko. Kuko nkanjye niba ibiryo wowe wita ko ari ibya mbere ubigura amafaranga wenda dusapoze 800, ni urugero, ibiryo ikiro ukigura amafaranga 800, ngewe wabyikoreye ikiro ubu cyanjye nikoreye, kandi njye ubwo mba nkizeye neza 98% ko kirimo intungamubiri nkeneye. Noneho nkashyiramo n'ako kantu k'akamanyeri ko gukoresha natural herbal remedies. Kuko niba ngewe nikoreye ibiryo nkafata tangawizi nkaziseramo, nkafata tungurusumu nkaziseramo, nkafata moringa igira poroteyine 45 kugeza kuri 50% ikaba irimo ku kigero kigenwe. Niba ari izo mpungure nkakoresha impungure z'umwimerere, apana bya bisigazwa byo ku ruganda rw'akawunga inganda zijya gukoresha. Oya, njye nkakoresha impungure z'umwimerere njye niguriye muri butike ya yindi yo kwa Kazungu. Zimwe nabanje nkageraho nkareba ati ntago zatoye uruhumbu, nta aflatoxine irimo ishobora gutuma inkoko zanjye zirwara indwara zo muri reproductive system yazo. Kuko utwo tuntu twose njye mba naturebyeho. Niyo mpamvu ku kintu kijyanye na product njye mba mvuga ni mba ngomba kumaximiza. Niba iza brown zanjye ziba zigomba gutera amagi, niba mfite inkoko 300 cyangwa 500, nkamenya neza ko 95% ayo magi ngomba kuyabona. Ku 96% by'ayo magi mba ngomba kuyabona mu gihe inkoko ziri mu gihe cyiza. Ikindi cyiza cy'imiti ya natirere, wenda tuzakora ikiganiro cyabyo nimuba mubishaka. Ikindi icyiza cyabyo, nk'ubu ibihe byarahindutse. Hari igihe uba wari witeze ko igihe turimo ari igihe cy'ubushyuhe, ariko hakaba hariho ubukonje budasanzwe. Nese uratekereza inkoko niziba zikonje se icyo zikora, zifata ya energy zagakoresheje